Welcome back my YouTube channel Confiance TV show nk'ibisanzwe ndabasuhuje aho muri ndetse naho muherereye hirya no hino mu gihugu mugire amahoro y'Imana ndetse mukomeze kugira impera nziza z'umwaka kandi mbonereho kubifuriza umwaka mushya muhire wo tugiye kwinjiramo 2024 uzababera umwaka w'ibyishimo w'amahirwe umunezero kandi uzababere mwiza cyane kurenza uko uyu nguyu tubusoje kubizihiza noheri rero namwe mbifurije noheri nziza aho muri ndetse naho muherereye hirya no hino ku isi ndabakunda cyane ni Confiance TV show nk'ibisanzwe rero nje njya kubereka akaga kwafe nakoze mu buryo bworoshye kandi buhendutse ku bantu bafite imisatsi mikeya ni uburyo wasokoza ukajya mu kirori cyangwa ukajya muri show runaka usa neza kandi ugaragara neza cyane ndabakunda cyane rero mbasabe gukomeza gukora subscribe mukore share mu nshuti zanyu kugira ngo nkomeze nzamuke nzamuke kandi nukuri urukundo rwanyu nanjye runkora ku mutima ntimujye kureba Confiance TV show rero nk'ibisanzwe turaje mu kanya
uburyo bakoramo umusatsi wawe ugasa neza ukagenda ukeye cyane. Nakoresheje mousse nk'ibisanzwe kugira ngo umusatsi wanjye umere neza, ubundi ntegamo agatambaro ndindira ko byuma. Anyway, ndabakunda cyane bakunzi ba Confiance TV Show, aho muri hose ndetse n'aho muherereye hose. Ni ukuri urukundo mugenda munyagaragariza ndarubashimiye, kandi mukomereze aho ngaho. Mugire ibihe byiza rero, nakagaruka. Bye bye.